Ubwo umuntu yashaka yajya avuga Vala. Eh? Vala. Watangiye uririmba indirimbo zawe, watangiye uririmba indirimbo z'abandi, bimeze bite? Natangiye ndirimba indirimbo z'abandi, ariko kugira ngo menye kuririmba natangiye ubundi muri korali bisanzwe zo hanze. Mbese yakubereye imbaraga muri uru rugendo, ni bande bantu ufatiraho nk'intangarugero? Ni Dorcas na Vestine. Ah, Dorcas, uri umufana wa Dorcas na Vestine, wagerageza kuturirimbiraho gato cyane, eh? Ku ndirimbo za Dorcas na Vestine, gato cyane, gato cyane. Akaririmbo bajyayo ngo nubwo amazina yanjye yose yabura mu gitabo cyo mu isi, siko yanyanditse mu gitabo cy'ubugingo. Mu gitabo cy'ubugingo. Kuki intege? Icyo cyizere ndagifite, kandi uyu mwaka bizasohoka. Uyu mwaka izasohoka, urabyizeye? Ujya ubisengera se? Cyane. Ujya ubisengera? Ni kuzigira ku mavi cyane. Ariko nta kibazo, nitwe gusoza iki kiganiro uraza kudusenga. Okay, ngira ngo ahari nk'uko mubibona turi kumwe n'umwana muto cyane w'umukobwa, ariko utari muto bikabije. Njyewe ndamuzi amazina ye, ariko yatangira abibwira, yatangira yibwira abafana be ko twamusuye, tumaze iminsi tubona akora. Ni umuririmbyi, aririmba indirimbo za gospel. Tumaze iminsi tubona akora cyane kuri TikTok, yitereka ku ma YouTube, yitereka kabisa. Njyewe nanyuzwemo, niyo mpamvu navuze nireka mpaguruke njye kumusura. Hanyuma nasanze akorera mu itsinda ryitwa The Village Kids. Ni itsinda ry'abana bato cyane rigizwe n'abana bageze kuri 26. Ni itsinda rikorera mu karere ka Kayonza. Ni ukuvuga ngo nagize umugisha wo guhura nawe. Reka atangire abibwira. Watangira wibwira abafana bawe bazakurikira kino kiganiro. Urakoze. Amazina yanjye ni Uwamahoro Valentina, nkaba ni umuhanzi, ndirimba indirimbo za Dorcas, Vestina hamwe na Mbonyi. Rimwe na rimwe nanjye ndihangira. Murakoze. Ah, ngo ni Uwamahoro Vestine, ni Uwamahoro? Uwamahoro Valentina. Ah, Uwamahoro Valentina. Ubwo umuntu yashaka yajya avuga Vala. Eh? Valentina Vala. cyangwa Vava. Oya nyine, ngo nickname umuntu Ku yavuga. kazina nyine banziho ni Vava. Ah, Vava, Vava. Wagiye kuri Facebook ni Vava, wansangaho. Ah, Vava, ni ukuvuga ngo wowe ukoresha Vava? Yes. Oh, okay. Vava, none se uru rugendo warutangiye ute? Wabitekereje ute uvuga ni reka ntangire ndirimbe? Cyangwa se tubwire, watangiye uririmba indirimbo zawe, watangiye uririmba indirimbo z'abandi, bimeze bite? Natangiye ndirimba indirimbo z'abandi, ariko kugira ngo menye kuririmba natangiye ubundi muri korali bisanzwe zo hanze. Nza kumenya yuko hari The Village ikorera muri Karambi, uvuga ati nanjye reka ni supportinge. Nangira ndirimba indirimbo z'abandi, rimwe na rimwe ngashyiraho indirimbo yanjye nihimbiye. Ni uko nguko byari bigenda. Aha, nuko wisanze muri uru rugendo rero nyuma yo kumva ko hari club yitwa The Village Kids ikorera ngo muri Karambi, ubwo ni hano muri Kayonza, urayijoininga. Urangije kuyijoininga uravuga ni noneho na sasa reka ndirimbe indirimbo z'Imana. Ese iyo club nayo iririmba, ni itsinda ry'abana baririmba indirimbo z'Imana, bimeze bite gusa, cyangwa bafite impano nyinshi cyane zitandukanye? Yaba bafite impano nyinshi zitandukanye, harimo dance, fashion no kuririmba indirimbo z'Imana, ndetse na comedy rimwe na rimwe nzajya muzibona. Ah, dance, fashion, comedy, izo ni impano dusanga hehe? Dusanga muri The Village Kids. Nuko rero bawisanze muri urwo rugendo, uba wisanze no muri club. Ntabwo byakugoye gufata icyemezo cyo kujoininga iyo club? Byarangoye cyane, kuko hari n'ibicantege, hari abagucaga intege, hari n'abanciye intege, ariko navuze ati ngomba kwihangana ngakomeza. Yego, abaguciye intege bo ntibabura. Muri uru rugendo rusaba imbaraga, bakaguca intege, ariko nawe ukavuga ni ndakomeza mpushinga. Aha, hanyuma se nanone ni izihe mbogamizi wahuye nazo muri urwo rugendo, cyangwa se muri uko gutekereza gufata umwanzuro ukavuga ngo iyi mbogamizi irambangamiye cyane, ariko ukaza kuyicika ukajoininga club? Imbogamizi nahuriyemo nayo muri uru rugendo, cyane cyane bikunda kuba ku bantu benshi, nko kubona umuntu ahanze akanwa ati se nk'uriya bimeze bite, uriya arimo kwiyabonesha hariya, ariko nkavuga ati nyine ngomba kugusoza, bavuga batavuga ngomba. gukora. Aha, urakataje kandi wiyemeje gusoza urugendo. Cyane, niyemeje kuwiga inyuma. Aha, ukabona abantu banyuzwemo kabisa, ntibemeye rimwe na rimwe ibyo uri gukora, batangiye kuvuga ngo ni ubwirasi, ni ubwiyemezi, abandi ati buriya yatangiye kuba ikirara, ariko abandi ndakomeza mpushinge. Ngomba gukora. Aha, ni bande bantu bashobora kuba barakubereye role model cyangwa se intangarugero, ukavuga ni njyewe runaka mbereye intangarugero, mbese bigasa nk'aho ari we uguha motivation, ugusunika, ukavuga ni nk'uko runaka atacitse intege, nk'uko runaka akora, nanjye niko nkora, mbese yakubereye imbaraga muri uru rugendo? Ni bande bantu ufatiraho nk'intangarugero? Ni Dorcas na Vestine. Ah, Dorcas na Vestine. Buriya si uri umufana wabo ra? Eh, cyane. Dorcas na Vestine, uri umufana wabo? Eh. Buriya nshobora kureba, so, hari ukuntu umuntu aba afana umuntu ariko asanga ibyo ntabikurikirana. Urabakurikirana umunsi ku wundi, kuko umuntu niba ari role model wawe uba ugomba kumukurikirana, sibyo? Urabakurikirana umunsi ku wundi? Yego. Aha, wambwira zimwe mu mbogamizi bahuye nazo bakazihanganira, hanyuma nawe ukabana nk'uko nabo bahuye n'izi mbogamizi bakazihangana, nanjye niko ngomba kwihangana izi mbogamizi. Imbogamizi ya mbere ni ubukene, ariko baje kubona umuntu ubasupportinga, ariko nanjye nizeye ko nzamubona. Ah. Oya, nibyo, ntabwo ucika intege, uzamubona. Mu by'ukuri bari abana koko, nanjye nibutse urugendo rwabo, nararukurikiranye cyane. Babaye mu buzima butari bwiza cyane mu ntangiriro zabo, babona umuntu basupportinga, kuko baje guhita bakorana na M Irene, bajya muri M Empire. Bamaze kugera muri M Empire nabwo baje guhura na n'ibizazane, kuko uribuka neza ko baje gutandukana na Murindahabi Irene ho gato, hari umuntu wazanyemo inkuru zitari nziza. Murindahabi Irene bamwohereza amafaranga akayajya akayirira, ibintu byinshi cyane bitari byiza. Batandukanaho gake, batangira gukorana n'undi muntu, ariko babona ntabwo ari sawa. Hamwe no gusenga, barasenga cyane, Imana iza kubagirira neza, iracira inzira, n'umubyeyi wabo arabyemera. Bari baragiye mu matwi cyane, bakamutandukanya n'abo bana, hanyuma bongera basubirana na Emurene, kandi byaje gutanga umusaruro kugeza na n'ubu ngubu baje kwaguka, abaririmbyi bakomeye cyane, bagera ku gasongero, bagera hanze, bakora ibitaramo byinshi cyane. Ni ukuvuga ngo izo struggle warazibonye bahuye nazo, nawe uravuga ni sinabona ihura nazo, ngomba kuzihanganira, nanjye nkazachievinga goals nini cyane cyangwa se trophies nini cyangwa ibihembo binini cyane. Aha, ni byiza cyane rero kugira abantu ufatiraho. Ese nta bandi bantu waba uzi ufatiraho ingero baririmba indirimbo z'Imana? Nkunda gufatira ku rugero ubundi umugambi wo Vestine. Ntabwo bari kumva, vuga cyane kugira ngo ya, vuga cyane kugira ngo abafana bawe cyangwa se abakunda ibyo ukora bakumve. Ntabwo uri kuvuga gake cyane. Yaba arihangana ntasayeho gatoya. Ariko akenshi na kenshi nkurikirana videwo za Dorcas na Vestina, ariko nanone nkongera ngakurikirana umuhanzi witwa Mbonyi. Ah, ugakurikirana umuhanzi witwa Mbonyi. Ase Vava, iyo batangiye kwita ikirara wowe ubyumva utubyakira hanze aha ngaha? Kuko niba uririmba indirimbo z'Imana ukisanga muri The Village Kids, byanga byako ntabwo amagambo nkayo yabura, kandi wabitubwiye, wowe byumva ute, Mba numva bari kumwe. Ntabwo wumva nawe uri ikirara koko? Oya, mba numva banira motivation yo kuba nabikomeza. Okay, bihita bikubera imbaraga noneho sasa. Yego. Okay, ni byiza cyane. None se ngaho sasa numvise uri umufana wa Dorcas na Vestine, wagerageza kuturirimbiraho gato cyane, ku ndirimbo za Dorcas na Vestine, gato cyane, gato cyane? Akaririmbo bajyayo ngo nubwo amazina yanjye yose yabura mu gitabo cyo mu isi, siko yanyanditse mu gitabo cy'ubugingo. Mu gitabo cy'ubugingo. Muzambwire ibintu mujya kugira ngo amajwi yanyu abe meza, nanjye nzagerageze mfateho, nzagaruke ijwi ryanjye, nanjye njye nzamuka mu gitabo byaranyihije, byaranyihije cyane. Aha, oya, ariko dukubitira akandi, numvise ari byiza cyane, dukubitira akandi. Hari akaririmbo kandi bagira ngo kambonyi bakunda kuririmba, niba ushaka kugira ubwiza, ukeneye icyubahiro, gahora agende abishakishe, ukora ibyiza udacogora, we niyite ku maso y'abantu kuko. Amukunda, ahubwo ahite ku isi namwita, kuko ndi Imana yamuremye. Uzi ko uri igitangaza koko? Nanjye nari nangiye kubikunda. Uhereye none ahangaha mpindutse umufana wawe, ubyumve. Nujya ushyiraho ikintu byo wumva yuko mukurikirana, mufollowinga ahantu hose, TikTok, Instagram. Ngiye kujya nshakisha Vava ushyira ibihangano bye kuri social media zitwa The Village Kids, haba kuri YouTube ngira ngo ahari The Village Kids nk'uko wabitubwiye, Instagram ni The Village Kids, WhatsApp na, I mean, X cyangwa se Twitter ni The Village Kids, ahantu hose ni The Village Kids. Uzi ko uririmba gatangira kuvura, agakiza nanjye gatangira kuzamuka muri njyewe. Ubu noneho nizere ko n'abafana kandi babikunze, nizere ko n'abafana babikunze. None se watubwiye ko nawe ufite indirimbo zawe, zirakoze cyangwa ntabwo zari zakorwa? Ah, indirimbo zanjye ntabwo zari zakorwa, zari zazajya hanze, ariko mu gihe gito zikajya hanze. Ya, ntabwo ugenda ugire Stefano ko radiyo iri gusakuza cyane. Ni ukuvuga ngo indirimbo zawe ntabwo zari zajya hanze. Oh, okay, nta kibazo. Ufite icyizere yuko zizajya hanze cyangwa, Byo ni biri mu bintu biguca intege? Icyo cyizere ndagifite, kandi uyu mwaka zizasohoka. Uyu mwaka izasohoka, urabyizeye? Ujya ubisengera se? Cyane. Ujya ubisengera? Iri kuzigira ku mavi cyane. Ariko nta kibazo, nitujya gusoza iki kiganiro uraza kudusengera. Njye mba mperuka gusenga kera, njye sinzi no gusenga aya cyane rwose. Mperuka mu rusengero kera cyane, kera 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 cyane. Ariko buriya ubwo muye nawe uraririmba, numva agakiza gatangiye kuzamuka muri njyewe. Buriya wabona ku cyumweru nzajya gusenga. Hanyuma rero Vava, intumbero zawe ni izihe? Ya, intumbero zanjye ntabwo ubundi ari ukuvuga ngo nshaka gukora kugira ngo muhembwe cyangwa gukora, ubundi ni uguhindura benshi. We ni uguhindura benshi binyuze Binyuze mu ndirimbo. Mu butumwa buri mu ndirimbo. Cyane cyane nyine ari igihe rimwe na rimwe muzajya mubona ijambo ry'Imana muri aho ngaho. Gusa nyine ntabwo dukora cyane kugira ngo tubone ngo amafaranga. Cyane cyane nyine kugira ngo dukore tugire abo duhindura. Aha ntabwo dukora cyane kugira ngo tubone amafaranga, turakora cyane kugira ngo tubone asa agafaranga wakaguha wakangara. Ntabwo ni akaga, ariko se cyane cyane banza uhindure. Okay, none se papa, turirimbiraho ya imwe mu ndirimbo zawe wiyandikiye ufite, uturirimbiraho gato cyane kugira ngo abakunzi bawe bumve ko koko indirimbo zifite ababishoboye n'ababishaka batangire, yewe bagutere inkunga, kuko ngira ngo ahari ya byaba byiza uririmbye imwe mu ndirimbo zawe, abafana bawe bagukurikira bakumva yuko ufite indirimbo zitarasohoka, ababishaka, abakozi b'Imana, abagira neza, abishimira ibyawe bagatangira gutekereza ukuntu bagutera inkunga bakakuzamura. Ni uku nguku ba Dorcas bose bazamutse, ni uku nguku n'abandi bahanzi bagiye bazamuka. Ntabwo burya byizanye ngo byitereke, byaturutse mu gukora kwabo, mu muhate wabo. Turirimbireho gato rero mu ndirimbo zawe, sibyo? Yakaririmbo yankunda. Ndanakurikodinga rwose. Nari aho nkabona inzira, nta muvugizi mfite imbere n'inyuma, amateka yambereye ubusa imbere y'abantu, ariko Imana irambwira iti: "Umva, agatinda kawe ni kumwe nawe." Iyo ngihanga iririmba yose ko Ngo nari ngezeho nabona inzira. Okay, ni byiza cyane. Uzi yuko hari amakuru ari gucaracara avuga yuko babaririmbyi batubwiye yuko ukunda cyane, ufana, bakubereye intangarugero, Vestina na Dorcas niwe ndi kuvuga, batandukanye na M Irene cyangwa se M Empire. Amakuru wari uyazi ko ahari ari guca ya bishobora kuba ari ukuri cyangwa atari ukuri, ariko nka 80% ibyo bintu ni ukuri. Vestina na Dorcas batandukanye na M Irene nk'uko babyanditse ku mbuga nkoranyambaga zabo, social media zabo zose bagiye babitangaza. Ngira ngo ahari bahise banashyiraho imbuga zabo, kubera yuko ziriya bari bafite ntabwo aribo bazimanagingaga, zari ziri mu maboko ya M Empire, niyo yazimanagingaga. Bahise bashinga imbuga zabo, nta n'abafollowers benshi bari bafite. Uraza no kuba joining, unabafollowinge, bahe subscribe. Sinzi niba waba wari ubizi cyangwa se wari ubifiteho amakuru ko batandukanye. Yeah, nari mbizi kuko na channel bafunguye gusa barahari. Ah, urabakurikirana cyane rero. Wabitekereje iki biriya bintu, gutandukana kwa M Irene ndetse na Vestine na Dorcas? Nize reaction wagize? Yeah, n'ibi ntabwo byashimishije abantu, ariko ni ukwihangana. Ntabwo twabivugaho cyane kuko tutazi amakuru nyine uburyo byatangiye cyangwa uburyo byagiye bigenda, ariko tugomba kwihangana tukavuga ati turabakomeje. Yeah, gusa yeah, ni ukuvuga ngo batandukanye, ariko dutekereza neza ko batatandukanye kubera izindi mpamvu cyangwa se imbogamizi mbi, ahubwo ngira ngo ahari bari abakobwa bumvaga yuko igihe cyo kwikorera, kwimanaginga cyari kigeze. Hanyuma nabo baravuga ni igihe cyo kwikorera, kwimanaginga kirageze. Reka dushimire MN urwego yadukuyeho n'urwo atugejejeho, nk'uko byagaragaye mu ibaruwa cyangwa se mu nyandiko banditse bagashyira ku social media zabo. Abandi nabo bakazarusenya ati buriya nuko MN ejo bundi yakoze isabukuru yo kuba yarujuje miliyoni y'abasubscribers ntiyabatumira. Ariko ntekereza yuko abo ngabo ari ba kazarusenya cyangwa se ari bamwe bavuga amagambo yo gusenya. Hanyuma rero turagushimiye, Vava Uwamahoro, turagushimiye cyane, ubarizwa mu itsinda rya The Village Kids riba hano i Kayonza. Ku mwanya wawe waduhaye turagushimiye cyane. Reka tugire ikintu tugusaba. Wasaba abakunzi bawe cyangwa se abantu bazakurikira kino kiganiro, niki wabasaba abantu bazakurikira kino kiganiro? Yeah, ikintu nasaba abakunzi banjye bakurikira ikiganiro cya buri munsi kuri The Village Kids ni ugukora like, mugasubscribinga, mukandika muri comment amena cyangwa mukandikamo ikindi mukeneye tukaba twakibagezaho. Murakoze. Aha, murabyumva neza rero, uyu ni umwana muto cyane, yitwa Vava, ariko irindi zina ni Uwamahoro. Ni umwana muto cyane ukiri umunyeshuri, ariko mu by'ukuri ukomeje gutyaza impano yiwe y'uburirimbyi. Afite indirimbo ziwe yihangiye, akagira n'izindi ndirimbo z'abahanzi agenda aririmba asubiramo, azisubiramo mu ijwi rye, ariko n'ubundi wumva yuko ari ibintu byiza cyane. Kandi aravuga ngo ndacyakomeje, ndacyakataje. Bishobora gutangira ubona atari byiza, ariko nicyo ubereyeho kugira ngo umugire inama muri comments, umubwire icyo yahindura, haba ku ijwi se, haba kuririmba, uburyo aririmbamo, uburyo akoramo ibintu. Ntabwo ari umwanya wo kumubwira nabi, kumuca intege, ahubwo ni umwanya wo kugira ngo umukosore binyuze muri comments. Ikindi kandi umushyigikire umuhereza subscribe, like, share na comments. Kuri TikTok uzamusangaho kuri The Village Kids, n'ubundi yitwa Vava, afatanya n'abandi bana babashyiraho ibindi bintu bijyanye n'impano zabo bagenda bakora, ko n'itsinda rigari cyane rifite impano nyinshi cyane zitandukanye. Kuri Twitter uzamusangaho cyangwa se X, kuri Instagram uzamusangaho. Dusoje kino kiganiro tubashimira mwebwe mwabashije kugikurikirana, cyangwa se wowe ugiye ugifunguye none ahangaha ugiye kukireba, turagushimiye cyane. Wumve yuko tubikuye ku mutima. Nta kindi kintu twavuga uretse kuvuga ngo Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru iguhe umugisha kandi ikwagure. Vava, nawe Imana ikwagure, Imana ikwagurira imbago rwose, kandi iguha agashumi gatukura, aribwo burinzi bw'Imana. Ngira ngo ahari niko ababikore muvuga, sibyo? Iguha agashumi gatukura, aribwo burinzi. Murakoze cyane, turagushimiye. Sawa sawa.